Reka mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwitubana kuri YouTube channel ALL-MINIG-UPDATE. Nkuko nakomeje mbibabwira ko ibintu byashyushye rwose bimeze neza cyane, KYC step 2 kuri AVIVE yamaze gutangwa. Ubwo rero tera agatebe hano tuyikore 5 kwa 5 ukurikire neza, ariko irahabwa kuri wowe wakoze ibisabwa kuri phase 1, ni ukuvuga ngo warakoze OKX yawe ikaba iri verified tayari. Icyo gihe menyangura habwa KYC phase 2. Igihe utabikoze n'ubundi mamya ko sinzi ko biri bugukundire, kuko ndabona ibintu biroroshye cyane. Ni ufuga ngo ku muntu wayikoze agakora phase 1 neza cyane fresh, akaba afite OKX verified, nabe hafi hano. Icyo turakora, turakanda hano kuri phase 1 hano, wakanda kuri kano kantu karimo hano hagati ka OKX phase 1, wategereza ugakanda, dore iyi message irimo gucamo hano. Aho wakanda hose biremewe, nta kibazo. Ubwo tugiye gukora KYC. Nyabuneka hatagira umuntu uvuga ngo ibintu niyabibonye, mutuze mure buryo KYC ikorwa. Mbere na mbere ugishyika aha, barabanza akakubwira ngo nta kiri kintu bari kugusaba, barabanza kukubwira ngo share to apply. Mbere yuko ubikora byose, banza ukore share kuri X. Ni uvuga ngo niba udafite X yawe rwose, sinzi byo muba murimo abantu, sinzi impamvu mutajya mutunga X. Icyo usabwa urakanda kuri share, ukihakanda baraguhereza guhitamo ese ni message ushaka kohereza umuntu direct cyangwa se ni kuyipostinga. Ugura hitamo wowe n'ubundi genda ikamitemo gusharinga ku bantu benshi. Murareba bireta byizana ku kanya direct muri AVIVE yanjye, nako muri OKX, muri OX yanjye, cyangwa se twita after kuyishyiramo gutugo, ndakanda post. Murabibona ko bamereza ku postinga. Nyimara gukora share, nkuko mubibonye rero maze gukora share, ubwo yi post misemaga kwa applying. Nyishika hano kwa applying, ubwo reka tuwa kandi sinca kano video ibana ndende, ubwo bagira ngo bibakorere neza. Mbere na mbere barakubwira ngo upon submitted, submitting your OKX ID in phase 1, you have KYC validation will determine the amount token on your can claim. Nuvuga ngo nyima kubera ko ibintu bya mbere nari narabikoze mbere, murabyibuka. Nuvuga ngo natanze my ID, murayibona ko ariyo natanze, narayitanze my ID, ariko account yanjye kabiri verified. Ariko kubera system yabo nyine ikora neza, bahise bamana wallet address ya Arbitrum muri OKX yanjye. Mu byumbe neza, muri kubyumva. Nuvuga ngo gahunda nuko turi bukoreshe wallet cyangwa se chain ya Arbitrum, ariko tuyikuye muri OKX. None reba wallet address yanjye bahise bayinzaniramo, kubera ko nabahayi my ID. Murareba ko bahise bayinkiriramo na bindi bintu byinshi byo kwirwa nyishyiramo. Noneho hano ndahitamo uburyo ndi receiving, ndahitamo ese nda receiving nkoresheje OKX ID kugira ngo baze kuzinyuza kuri my ID, cyangwa ndahitamo gukoresha wallet address. Ubwo aho nahitamo hose biremewe, ariko reka nge mitemo wallet, kuko ni nayo nziza buriya rwose wallet address, kuko zihita ziza direct zikahita zijya muri wallet, kuko mba nanayizeye cyane. Ubwo rero ukimara kubikanda gutya, urakanda apply. Murabona ko hariho apply hasi, twa applying turebe ibindi byose. Zo amakuru ndaje ndayabaha, ni ukuvuga ngo murareba ko tayari, baranyereka ko my KYC phase 2 application yamaze kuba submitted. Ni ukuvuga ngo byose namaze kubisoza. None bari kuvuga ngo due to the high number of applicant, please be patient while processing your request. Ni ukuvuga ngo kubera abantu benshi barimo barasaba ibi ngibi, barabizi ko KYC abantu benshi bari kuyikenera cyane, nidutegereze, tuze dutegereze ibisubizo. Nta bintu byo kuza gusakurisha abantu ngo ibiki n'ibiki, ngo uwibaza byinshi ugomba gutegereza. Icyo bariho ni uko barakubwira yuko token airdrop to your wallet address, baravuga ngo we provide your scoring result and comment of AVIVE token airdrop to your wallet address or OKX your ID before the exchange trading began on December 19. Nuvuga ngo bari kuvuga bati icyo ugomba gukora cya mbere na mbere, bo bagomba kureba ibisubizo byawe, bakareba ibintu ni wabikoze neza, bakakwemerera. Ikindi kandi bakanohereza izinuza zawe, zira AVIVE zawe, bagomba kuzikoherereza mu gihe kitazarenza ku itariki 19. Ni ukuvuga ngo itariki 19 muri buka kari bwo tuzaristingwa, tuzatangira gucuruza. Ni ukuvuga ngo ku muntu wakoze KYC ya phase 1 na KYC phase 2, yitegure kuba kwigeza ku itariki 19, wabonye uzaba wabonye AVIVE zawe zamaze kugera muri OKX. Ubwo rero aka kara ka video kabere ku buryo ki KYC ikorwa 5 kwa 5,
reka nze ndaje mbereke n'uburyo kitwadingamo iriya Avive muri OKX. Ese ubwo reka video yo mbahereze yingi kugira ngo uwo mwanya mubanze mukore KYC neza birangire. Muri video iragaruka ndabasobanurira uburyo izo tugiye guhabwa muri kino gika mbereke niki bereke n'uburyo twadingamo iriya Avive ukaje uyibonamo nko kubonamo Bitcoin nko kubonamo iki byose ndaje ndabibereka mu yindi video iri bukurikira. Ubwo rero reka mukore bareke mukore KYC ya Avive phase 2 mbibutsa yuko iyi KYC rwose irakugera hari uko wamaze gukora fake KYC phase 1 umubonye ko kwisubmitinga nago nta kindi kintu basaba mujye mwibuka neza kamure na share nanone nta kindi kintu bari gusaba bara urahita ujya byo kubera yuko KYC phase 1 wayikoze neza ugasanga address na byose byabyishyiriyemo urumva mujye mwumva ko ibintu byose uba ari uburyohe na bintu byo kwirwa twigora mu mutwe rero nibuzi yuko KYC tarayikora neza ukabuzi yuko KYC ya mbere tarayikora neza video twarabiberetse ubu gikorwa twaberetse ubu verify your OKX account ibyo bisigaye ni ukwirangaraho kwawe niba udashaka kubikora neza ngo ubisoze ibintu bimere neza rero ubwo mureke tuze kubana muri video y'ubutaha kugira ngo mukore KYC mumeze neza amabwiriza y'ibindi bintu byinshi bigiye gukurikiraho murayabona mu yindi video irabira bibagereho 5 kwa 5 ubwo rero reka mbareke mukore KYC ya kabiri.